ari byaba byaratambutse bikadukomeretsa Imana yarakoze ko yabiturinzemo. Ntabwo tujya kuko ibyari butume tunyerera tukagwa ni byinshi. Ndashimira Imana ko yaturinze cyane yarakoze. Mu kanya mbonye wenda maze akanya nahari mvuye kuri radiyo nongeye ariko nasabwaga nagomba gukora iminota mbikoze mu mwihangane ntabwo narengeje ubu niho mvuye nari mvuye ku kazi. Ariko ndashimira nanashimira n'ababyeyi bamubyaye nanashimira no kwihangana namubonyemo no gukomera namubonyemo. Nshimira n'Imana yamuhaye ibyo byose. Imana yarakoze cyane kuko abandi bubaka iminsi ibiri ikanga, abandi bubaka icyumweru igacika. Hari abashobora kuba baratekereje ajyanye umugore wiga ntago aziga, ariko nashimye Imana ko ntago ireba nk'abantu, nta nubwo yumva iby'abantu, ukora nk'Imana kuko ushobora byose. Si uko nari mfite amafaranga, ahubwo umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Nshimye Imana ko umugore wanjye ashoje n'umwana wanjye akaba yujuje umwaka n'amezi atanu. Numva ko ni ibintu bya ejo ubwo yambaraga n'umwana wanjye yujuje umwaka n'amezi atanu. Numva ko ni ikintu gikomeye ku buzima kandi ikintu ntazibagirwa. Uhereye none ukageza mvuye mu isi ntabwo nzibagirwa ko umugore wanjye yavunitse akavunikana n'umwana mu nda agendana nawe. Ntabwo nzibagirwa ko yagendaga amajoro n'izi saha igihe yabaga ataragera kandi atwite ari mu ishuri. Ndibuka ko yagiye kubyara avuye mu kizamini ari ku gisi, avuye mu kizamini uyu munsi. Ariko Imana yarakoze umubiri ntazibagirwa kandi nanashimira n'Imana n'icyo kirimo. Ishimye Imana cyane. Yaravunitse buriya mugabo ntago abenshi bagira uruhare rwawo. Ubundi niko n'ijambo ry'Imana cyose twihisha kuye uko byagenda kose inshingano zishaka zimugenda, ariko ugomba kumenya ko ari inshingano zawe. Ariko ndashimira Imana cyane yarakoze kigeje mu wanda. Agomba kwiga imyaka yindi kwikiraho yose kandi nkamwishyurira nakubwira ngo papa we ngo ndamurebe aravuga ngo ngomba kumenya icyo akeneye cyose n'icyo agomba kuko. Ariko ndashimira Imana yarakoze ntabwo yagusebeje. Bituvuga nimushaka mubyemere, niba ubyibuka hari ahantu bishyira ntabwo bijya n'imana igira isoni. Shimira Imana ishobora byose kuko hari icyo yatuvuzeho, hari icyo yatugezeho, hari n'ikiri gushaka kuzatugira cy'ejo hazaza. Gutera intambwe nk'iyi rero ndamushimira cyane. Umugore wanjye arihangana kuko kuva aha ngaha ukajya i Butare, icyo ni ikintu cya mbere kigoye kandi kiremereye umugore noneho usize umugabo. Kuko amakuru njye arakubwira ngo yumvaga amakuru yanjye kuyumva byo yarayumvaga menshi, ayazaga ni menshi, ibyashakaga ni byinshi. Ariko ndashimira Imana ko yankoreye urukuta ikampisha. Kandi ndarashimira Imana nzi abana benshi biganye nabo batwaye, abadamu benshi batwaye inda zitari z'abagabo babo, abakobwa benshi biyandaritse aho ngaho bigagaya barangije nabi batigeze banarangiza, abandi benshi banacikishirije. Ariko amakuru nayo mfite y'ubuzima bwe yari amakuru meza ntacyo yarantwaye. Icyo gihe Imana yaramuhishe. Ashimira Imana mu gihe cyo kuzamura Minerval byarangoye kuko kuva ku 1600 ugahita ku 1900 intera irimo amafaranga menshi, ukava kuri 900 ujya kuri miliyoni n'igice. Nawe numvaga noneho muzikuje kutwe nkavuga mpana ndava he ndajya. Ariko ndashimira Imana ubu tuvugana ashoje iyo myaka yose ntabwo wakambara rutaruje ndibibaho. Na benshi nabonye baranabahagaritse batarantambanye, ariko Imana yarakoze ndayishimye. Amen. Yashimye cyane uyu mubyeyi papa muri kubona beza cyangwa abantu beza kandi nanjye ndashimira Imana. Uyu we turi kubona rugufi nta n'amasema damu meza ku ishuri, ariko ndashimira Imana ko ashoje kwiga
Ibi batungure mu bwongo sinatugashira amatende amana cike inzara zivemo ariko komeza uje imbere. Ndabishimira Imana cyane. Shimira Imana cyane. Shimira abavandimwe mabotsiye namushimira cyane na neza ko abantu bana mu buzima. Kuko umwana waje mu mujyomba ari hehe yakubwira nti mazi agomba kumenya yuko ndi mu mujyomba. N'akazi nkora ntahari ibyaba biriho byose niwe waba ubihabwa ariko Imana ishima ko ufite umugore wiyubaha n'ukuri nicyo cya mbere kuba mfite umugore wiyubaha usenga kuba asenga byonyine biramfasha iyo asenze